Uyu munsi izuba riraka neza, imyaka izera neza. Nibyo rwose, ubuzima buri kugenda neza mu bwami bwacu. Mama, mama. Ndashaka kujya gukina. Uyu munsi ndategura amafunguro meza ku muryango. Imvura yaguye neza, imyaka izera neza. Ndashaka gukina nyuma yo gufasha ababyeyi. Tugomba guhora turi maso. Umutekano w'iki gihugu ni ingenzi. Nibyo, nubwo hari amahoro, ntitwakwirara. Reba, hari ikintu kinyeganyeza mu ishyamba. Ngwino urebe imbuto nziza, ni nshya. Ndazigura, zirasa neza cyane. Kera ubuzima bwari bugoye, ariko ubu turatekanye. Twabonye ibimenyetso ko hari abanzi bashobora kutwegera. None dukora iki? Mukomeze patrol kandi murinde abaturage. Baturage mwese, mugira amakenga. Habara iki? Hari ibidasanzwe biri hafi y'ishyamba. Reka turinde abana. Ntimugire ubwoba, turi hano kubarinda. Ntidushaka intambara, ariko tuzirwanaho. Turi kumwe. Umutekano niwo shingiro ry'aho ubuzima. Tuzakomeza kubarinda buri gihe. Numva hari ikintu kidasanzwe hano. Nanjye ndacyumva, reka twitonde. Wumvise? Baraje. Ihangane, irinde. Ndakomerewe, ariko ndacyashoboye. Ihangane, ntabwo turi kukureka. Twaratewe mu ishyamba. Mana yanjye. Ibi si ibisanzwe. Dufite ubwoba. Ariko tugomba kwihangana. Abanzi bari hafi, abanzi bari hafi. Tuzabarwanya, ariko tubanje kurinda abaturage. Tugume turi maso. Nta cyatunyuraho tutakibonye. Reba ingabo zacu uko zingana. Turi benshi. Dushobora kwirwanaho. Mwami wanjye, ndabaramukije. Karibu Gerali, mbwira uko ibintu bihagaze. Mwami, abanzi bacu bariyongera. Kugira ngo tubatsinde, tugomba gukora intwaro zikomeye. Ntabwo turi kuvuga ubusa. Turimo gutegura uburyo bwo gutsinda abanzi. Muriteguye? Turiteguye! Tugiye gukorera igihugu cyacu. Nubwo turi bato. Dufite imbaraga zikomeye. Reba, hari ibintu bigenda mu ishyamba. Biteye ubwoba, ariko turi tayari. Basirikare, ubu ni umwanya wo kurinda igihugu cyacu. Turiteguye! Irinde iburyo! Tablo bazadutsinda. Mugabweho, mwihute, guma ku birindiro byanyu. Ntimutinye. Ntidusubire inyuma. Turi hamwe. Irinde iburyo. Ntabwo bazadutsinda. Barakomeye, ariko natwe turakomeye. Ntimutinya. Irinde iburyo. Ntabwo bazadutsinda. Imiheto yacu iriteguye. Tugomba kurasa neza, tudahubuka. Uyu munsi si uwo gusubira inyuma. Mwitegure. Murashe! Irinde. Nkomerewe. Oya! Ntibikwiye. Twari kumwe. Tugomba kubihorera. Yaguye ku rugamba. Ntabwo tuzamwibagirwa. Nubwo twatakaje bagenzi bacu, turakomeza. Utudege twacu turiteguye. Uyu munsi tugiye gukoresha imbaraga nshya. Tugomba kugendera hamwe. Mugume mu mwanya wanyu. Turasanga aho barwanira. Mwitegure. Murashe hasi, mwitonze. Ndacitse intege. Ihangane, komeza. Mwirinde. Baraje vuba, nimudufashe kubirukana. Reba hasi, abanzi bari gukwira hose. Tugomba kubahagarika. Ibi bidufasha kujya mu kirere. Nubwo ari bito, bifite imbaraga. Mukore neza, ubu ni bwo buryo bushya bw'intambara. Niteguye kuguruka. Nanjye nditeguye. Mugende mu bwitonzi. Twiteguye urugamba, ntimutinye, turi kumwe. Uyu munsi turatsinda. Rekura imyambi. Barasenyutse, intsinzi iratwegereye. Rekura imyambi. Bacitse intege, mubasubiza inyuma. Fata neza, irinde iyo. Turabarusha ubwenge. Mukomeze, ntimucike intege. Baratangiye guhunga, mubirukane. Intsinzi ni iyacu. Twatsinze. Ni intsinzi yacu twese. Nimureke dutahe. Tugeze mu rugo. Murakoze ubutwari bwanyu. Uyu ni umunsi w'amateka. Intsinzi ni iyacu. Twarabikoze. Turi intwari. Twatsinze. Murakaza neza intwari. Murakoze kudukiza. Ni umunsi w'ibyishimo.